ibihe byiza mwese mukurikiye Bitie TV aho mwerereye hose ikaze rero mu kiganiro iwacu mu bucukuzi ikaze jama murakoze cyane n'ubwo ushize bari ariko iminsi yabanje twari twaraburanye nanjye twaje kuburana abantu baje rero twagize abashyitsi benshi Liliane yarakiriye Karera arakira nanjye ndakira tunabashimira cyane rero usendika uburyo mumaze iminsi muduha amakuru menshi ku buryo burambuye bise mbona impamvu burya kwa mbere byajyaga bikugora kwa mbere kubona bariya abantu abantu tuba tuvugira abo dushinzwe kurengera ntabwo n'abafatanyabikorwa bose baba bari mu kazi ka mu gitondo niyo mpamvu iki kiganiro cyaje amasaha kandi cyatubirekeza cyane abantu baragiye ikaze rero turabashimiye ndetse namwe rero mukurikiye Bitie TV ngira ngo mumaze kumenya ko ku cyumweru saa kumi n'imwe turi kumwe n'abaturuka muri sendika ya REU bakatuzanira n'abandi bafatanyabikorwa bakorana batubwira byinshi bitandukanye hari amategeko hari uburenganzira bw'umwana hari ibihano bikurikizwa ku bantu bakoze nabi hari imigenzereze hari ayo makontra ni byinshi biba bigiye bitandukanye tugera gute tuganira muri iki kiganiro ikaze rero tubwire uyu munsi turaganira kuki ya murakoze uyu munsi turaganira ku bintu by'ingenzi bigomba kugaragara mu masezerano y'umurimo yanditse muziko wenda nabanza nkibutsa abadukurikiye impamvu y'ikiganiro nabo turi bo kuko ari igihe bari ubwa mbere babyumvishije yego kuri iki kiganiro njyewe nk'uko mwarimu yivuze nitwa Jean Marie Vianney Bwanakweli nkaba ndi umunyabanga mukuru wungirije wa sendika iharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda iyo sendika bayita REU mu magambo ahinnye y'icyongereza amagambo arambuye ni Rwanda Extractive Industry Workers Union akaba ari sendika rero yaje mu by'ukuri kuribuka abakozi bakora mu bucukuzi bava mu buzima bw'akarengane icyo iyo tuvuze akarengane ni ubuzima babamo butanyuze butagomba butagenda nk'uko bugomba kugenda ukurikije uko itegeko ry'umurimo ibiteganya ntabwo ari akarengane bagirirwa n'izindi nzego izo arizo zose ni akarengane umukozi akorerwa mu kazi bitewe n'imyitwarire y'umukoresha ihabanye n'iki itegeko ry'umurimo riteganya iyo itegeko ripfuye rero uwo rikorerwa ugomba kuryungukiramo abarenganye mu by'ukuri ako karengane rero kaba mu bucukuzi gakubiye mu bintu bitatu nk'uko twakunze kubisobanura uburyo umukozi yinjira mu kazi bigira amategeko abiteganya uburyo afatwa yageze mu kazi bigira amategeko abiteganya n'uburyo asohoka mu kazi ni ukuvuga gusesa amasezerano muri mine niho hantu ni hamwe mu hantu usanga umukozi yinjiramo mu kajagari yego yagiramo agafatwa mu kajagari akora mu kajagari nawe agakora mu kajagari hanyuma akanasohoka mu kajagari ni ukuvuga iki yinjira nta masezerano y'akazi afite bityo akinjira yageramo agakoreshwa iminsi yose agakoresha amasaha y'ikirenga agakorera n'umushahara yewe bamubwiye adafite icyo gukoraho nta negosiyasiyo cyane kuko adafite n'aho byanditse yakomereka bakamubwira ati njye kwirwariza wivuze kandi iteye kuriteganya uburyo ugomba kuvuzwa n'umukoresha mu bintu by'ibanze bya mbere ugomba kugukorera yapfiramo byo bikaba ari agahomamunwa bakabikorera yaje kwiba yego twajya tubibona kandi iteka rya minisitiri mu maze iminsi nsobanura inasobanura ibintu umuntu ahabwe yitabye imana ba mu kazi nabisobanuye mu kiganiro cyabanjirije gishize yego rero bikabamo intandaro yo kumuhemba kwa gatandatu mu ntoki nabwo akarara yamaze ntibashyire kuri banki itegeko rivuga ko ugomba kuyashyira kuri konti ibyo ariko noneho ibintu muri politiki y'igihugu muri iki gihe amafaranga umuntu gukora mu ntoki bikaza kuvamo ko nta bwiteganyirize bw'abakozi agira bityo yaba yarakomerekeye mu kazi umukoresha akamwirukana hakiri kare kugira ngo atazamugora ajya kumwishyura rya bindi tegeko rishyashya rivuga ejo bundi itegeko ryasohotse mu 2018 rivuga uburyo umukoresha mu mukozi ukomerekeye mu kazi bikazavamo umuga uburyo cye RSS ikigo cy'igihugu cy'ubwiteganyirije kiba kigomba kuzamuvuza 100% igihe cyose wamudekariye mu masaha 48 ukadekarara iby'uburwayi bwe ariko kugira ngo bidekarare ni uko waragiye nawe waramwandikishije hari umukozi uri mu kigo cy'ubwitangizi mu byo bita KSCR ya kera mu byabaye RSS abakoresha rero benshi muri mine barabihunga byose kuko kuguhemba mu ntoki abahinga ibyo bintu byose wakomereka kuko itegeko rivuga ko iyo ataguteganyije ngo anakudekarare iyo mafaranga yose uzivurisha bwa bumuga uzakura mu gikomere wagize aba agomba kugwishyura 100% ubwo ngo kuyagusubiza ahubwo ni ukuvuza cyangwa se akanayagusubiza noneho rero kubera ko
ibyo bintu byose aba bana rimbagamizi aho kugira ngo bagende babikemure abakoresha bacukura muri mine bagahitamo kubihunga akakugira umukozi uraho ngaho umeze nka nyakabyizi umukozi nyina ata declare cyangwa se atanaburanira ibyo rero byaje kuvamo ko politiki y'igihugu cy'u Rwanda ifite gahunda ndende ya sekiteri y'ubucukuzi kwibyazamo ubukungu bwinshi mu gihugu kandi niho dushingiye mu mutungo wacu kamere ishyiraho politiki ishyiraho polisi ishyiraho za ministeri zibishinzwe ishyiraho ingamba n'amategeko habaho n'abacukuzi ba bose ba nyiri birombe nabo baragenda bakora amashyirahamwe ryabo barakora bashyira hamwe hasigara ikintu kigaragara ngo baba bakozi bagomba guproduce wa musaruro yego w'igihugu gikeneye ntabwo ufite organization ntabwo uri organize yego nibo bagera mu kanya gato bakaba hano bakajya kwa farm kandi bakajya mu kandi hantu ubundi imvura yabwo bakajya guhinga ibishyimbo baza mara gusanza bagaruka gukora yego ubwo buzima rero nushaka gutuma igihugu cyunguka uretse no umuturage ubu bigenderamo gutyo na nyina boss nyiri kumukoresha abone ibyo abonye akajya ngo birahagije kandi ari kubona byinshi yego nguko twaje kugira ngo dufashe iyo sekiteri abayigize banyira kubona impushya zo gucukura kugira ngo abakozi babo tubashyire ku murongo tubafashe ku buryo butandukanye nguko twafashe tutereka rero sendika igendera ku biganiro hagati y'umukozi n'umukoresha turebe ukuntu twajya dusobanura abantu amategeko amwe n'amwe y'ingenzi umukoresha bajye bayamenya ariko n'abaduhagarariye muri buri kirombe tugira abantu baduhagarariye nabo bayamenye bityo bajye bafasha n'umukoresha kugenda babikosora kuko rimwe na rimwe itegeko rirasohokora bizi ko nubwo nta wemerewe kutamenya itegeko ariko abenshi ntabwo bayazi n'igihe umukoresha nawe amategeko asohokeyo ni menshi hari ababosi bayamenya ntibayabwira abakoresha ku nyungu zabo hakaba n'abakozi batayamenya kuko ntabwo dusoma baravuze ngo umunyarwanda ugiye kumuhisha mu butunzi wawe ushyira mu bitabo ntiyazapfa bimenye ariko icyo nakundiye sendika rero ni uko umunsi ku wundi baratwibutsa bakatumenyesha ni kenshi twaganiriye mu amakontra agiye atandukanye uburyo bakora kontra iziri veribare zitari veribare uburyo umuntu yarekana amafaranga ye nk'ubu hari haraje covid iracyanahari noneho ibibazo byabaye uruhuri bitewe n'uko baba ntibakoraga mu kavuyo bagiye bamenya uburenganzira bwabo ako babimenya bibaye turotari ba bose nabo bakavuga bati iyo tubimenye aba bantu ntabwo twaragiranye nabi ugasanga rero icyo mwebwe waje kudufasha ni ukumenya uburenganzira bw'umukozi ndetse n'umukoresha umunsi ku wundi uyu munsi rero turaganira tugiye kuganira ubushize twari twaganiye ku ibyo bita amakosa akomeye mu kazi 16 agomba kuba ushingiro kugira ngo iterukane umukozi mu gihe cy'amasaha 48 uhereye igihe ikosa rimenyeye twarabisobanuye ubushize uyu munsi wa none tugiye gusobanura ngo amasezerano mu itegeko ry'umurimo itegeko ni 36/2018 ryo kuwa 3/8/2018 mwaka hashize yishe imyaka ibiri isohotse riba ririmo ibintu by'ingenzi hakaba nabo bavuga bati ibi ngibi bizasohoka mu iteka rya minisitiri so bamaze iminsi rero nsobanura amateka ya minisitiri w'umurimo ashamikiye kuri rya tegeko twavugaga so rero iteka rya minisitiri ryavugaga ko nako mu itegeko ry'umurimo bavugaga ko haba amasezerano yanditse n'atanditse byose aremewe ubu ngubu nubwo abantu bayakwepa noneho rero ibikubiye muri ayo masezerano by'ingenzi bati bizagaragara mu iteka rya minisitiri twari turitegereje rero ryasohotse ejo bundi mu wa gatatu mbere ya covid ho gatoya rirasohoka bari bazi ko itazasohoka hasohotse amateka menshi maze iminsi nyasobanura harimo n'ibyo umuntu wapfuriye ku kazi bazi ko umuntu yapfuye baramufenta bakajya ngo gushyingura kandi itegeko ririvuga ukuntu ugomba guha nyir'ubwite amafaranga ukayamuha ayo bita agomba kuba ageze ku 200 nibura makeya y'isanduka n'andi imishahara y'amezi atatu iyo bita ngo indishyi imukurikira amezi akurikira nyine yo imbumbe y'amezi atatu ukayamuha ayo ni indishyi ni impuzamarira noneho ibyo byose twagiye tubisobanura uyu munsi rero tugiye kureba ngo mu masezerano y'umurimo yanditse hagomba kuba harimo ibihe bintu by'ingenzi hari abantu akubeshya ngo guhe amasezerano yanditse ugasanga yashyizemo umushahara gusa ubundi haba hari umushahara n'igihe uzatangira si nibyo rero ngiye kubasobanurira biri mu iteka rya minisitiri muri aya mateka navugaga nimero 00/7/2020 ryo kuwa 17/3/2020 rigena iby'ingenzi bikubiye mu masezerano n'umurimo yanditse ni ejo bundi byasohotse turagira ngo tubisobanure
iritegeko reba abantu bose nubwo tuba tubwira abacukuzi bacu ariko n'undi wese yabyungukiramo ku televiziyo na utari mu bucukuzi bwa mabagaciro televiziyo rwose Rwanda irayikunze cyane biri mu ngingo ya kabiri rero y'iryo tegeko y'iryo teka amasezerano n'umurimo yanditse agomba kuba akubiyemo iby'ingenzi bikurikira hacyo bita umwirondoro w'umukozi n'umukoresha umwirondoro w'umukozi n'umukoresha no kuvuga umwirondoro wuzuye n'umukoresha kandi wanditse neza kuko bigeze mu manza mutarabyanditse neza uruhande rwa rezwe rushobora kugutsinda kuko wibeshya gato ku byo bita imyirondoro niba ari BTN limited ni urugero utashyiraho limited ugasanga abo ni ibigo bibiri bitandukanye wavuga njye amazina yanjye ntushyiraho n'irangamuntu yanjye nkanjye umukozi ni njye amazina yanjye n'irangamuntu n'ibindanga naho ntuye naho nkomoka byose bikanya mu mutwe wa mbere ubanza icya kabiri nicyo amasezerano agamije ugomba gushyiraho kuko ari amasezerano y'umurimo nyine ukabishyiraho wo gukora ikintu iki n'iki icya gatatu ni inshingano z'abajyanye amasezerano to buriye mu kazi mu masezerano ugomba kuvuga ngo ushinzwe ikibi kandi ko nasobanuye mu ngingo ya karindwi y'itegeko ingingo ya cyenda y'itegeko ry'umurimo aho bavuga ihohoterwa rikorerwa umukozi mu kazi basobanura ibintu byose waba ukora kugira ngo uhohotere umukozi iyo rero hari ni ya karindwi ni ihohoterwa ya cyenda ni ijyana no n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina buriya mu kazi iyo umuntu ataguhaye ibintu bifatika mugagira ibyo mupfa agohotera guha izindi nshingano zindi utazi nyangase zitari muri mu byo n'ubundi wagombaga kuba ibyo kugira ngo uvuge uti bosi bisimbikora ntibiri mu nshingano zanjye ugomba kwita ahantu byanditse ibyo ushinzwe gukora biba byita job description bigomba kuba inshingano zawe n'izi azakora atya azakora atya ukabishyiramo inshingano z'umukoresha n'izi akazishyiramo ibyana n'ibyo agomba gukorera kuguha ibikoresho kuguha amahugurwa ukoresha mu bice kumukoresha rwo bigura nta mukozi yigurira igikoresho abakoresha ashinzwe kugura ibikoresho byose byo mu kazi ukenera mu kazi ahenshi usanga babyigurira iniforume bakazi yigurira biba ntabwo byemewe kuko uvuga ati wenda nkeneye akazi reka no kumugona kubona ufite kuzakabura ibyo rero nawe agashyiramo inshingano ze kwishyura TPL RSSB ubwiteganyirize bw'abakozi byose nabyo akabishyiramo hakaba n'icyo bita ngo igihe amasezerano azamara niba ari igihe kizwi mugashyiramo igihe amara niba ari igihe kitazwi nabyo kikaba ari iki igihe kitazwi nabyo bikajyamo nabyo twarabisobanuye ubushize ingaruka z'amasezerano n'igihe kizwi n'ikitazwi ingaruka zabyo kitazwi ufite gusanga n'ukwezi kumwe ikitazwi ni igihe kidagite unlimited ariko ifite kuko ibitasobanuwe neza muri detaye burya yanarangira n'umunsi ukurikiye abyitwaje aramutse abyitwaje ahanishwa atanga ibyo bita indishyi zivugwa mu ngingo ya 30 y'itegeko ry'umurimo kuko aba akwirukanye mu buryo bunyuranyije n'amategeko iyo ufite amasezerano n'igihe kitazwi kuguhagarika bisaba ibindi bintu byemewe n'amategeko bishobora gutuma uhagarara nayo ari igihe kizwi kirangira ngo urataje kuko nta kindi kintu baguha nta mberekezo baguha nta n'indishyi bagomba iki gihe baguha so ubwoko bw'amasezerano rero ukabushyiramo hari umukoresha ugushyira mu gihe cy'amasezerano n'igihe kitazwi wajya kubona ukabona akubwiye ngo ndabona ibintu bitameze neza reka tujye mu gihe kizwi dukore amasezerano y'amezi atatu ukabyemera twebwe tubwira abakamarade bagenzi bacu b'abacukuzi rero nabanza sese amasezerano ya mbere mwandika yandi bushyashya ubwoko bw'amasezerano n'igihe kitazwi mu gihe kuwuvamo mu gihe kwinjira mu masezerano n'igihe kizwi kugira ngo uyinjiremo nabanza sese gusese ni ukuvuga iki gusese ni ukuvuga imperekeza n'indishyi kuko ubu nsesheje amasezerano wanyishije ko nza gukorera igihe cyose kitarangira nzagukorera igihe kitarangira icyo nshinzwe ni ukubaha akazi ubwo ndatekanye nzi ko ntagomba no kugira abatubasi z'akazi uranunguye ngo nijye mu gihe cy'amasezerano kizwi icyo gihe nanjye uransezerera kandi mu kunsezerera urabona ibyo ngomba urampa n'indishyi kubera ko usheshe amasezerano waranyijeje kufite akazi niko byitwa kuko impamvu zituma nsesa amasezerano kugira ngo mpabwe imperekeza gusa ntazo ufite kereka n'uzishaka umukoresha w'umuhanga aravuga ati kandi noneho tumyize mu gihe cya mu buryo bw'impamvu z'ubukungu na tekinike ariko nabwo n'ubundi akaguha y'amezi yawe
mugatandukana kuri ku gogo bw'amasezerano ugahituza mu masezerano no igihe kizwe kizwe so icyaka ni nubwo ko inige amasezerano bazamara icyagatanu ni imiterere y'umurimo umurimo uteye ute nuwe bwoko bw'umurimo ni nuyu nuyu akabushyiraho hanyuma kugira ngo atazagundi ari umuntu ugira uturimo twinshi yuma agira ngo ucanwikishe mu kazi cyangwa sakurije hari usanga umuntu yaraje wenda ari nka comptable akisanga abaye na secretary akaba na declara ibyo byose byose akabikora ariko bikaba na ngombwa akaba yajya no kuzana n'ibintu ku posta nabwo akaba yabizana nyine ugasanga rero n'umugore akazi kenshi mu byumwe ntubimenye kuvunika ariko bujya akazi nako giye ugakora ugatuza ugakarangiza kireke yabishyizeho byombi intera cyangwa urwego rw'umurimo ibyo bita kategori professionnel yego kategori ya mu kazi uri muri kategori ya mbere imeze gutya na gutya kugira ngo muri ya ngingo ya 9 nakubwiraga y'itegeko ry'umurimo barangiza bavuga ngo umukozi wese ukora akazi kameze nk'akundi bagomba kuba bangana bafite umushahara ungana ubwo ni cya ni ya ngingo ivuga ngo akarengane ibyo bita gutoto akarengane k'abakozi mu kazi iyo ngingo irimo n'ibyo byose nubwo ngo icyo bita ngo urwego rw'umurimo yewe nubwo ngo niba turi muri kategori imwe y'umurimo bazi umushahara ni imwe wenda aka ukandenzaho kubera ko wenda umaze igihe ariko abantu usanga bakora akazi kamwe umwe ahembwa 300 undi ari muri 200 umukozi wawe ati ngiye nuko mbona uyu mukozi ari mwiza icya mbere cyo urimo gutuma abakozi bateranya iyo abakozi badahembwa amafaranga amwe urabateranya kandi wa wundi ubundi nawe uhembwa make ahora ni yumva ntacyo amaze ari munsi ya wa wundi bikunda no kuba mu bigo bigiye bitandukanye aho wowe uje inyuma yanjye Jean-Marie twese turi abanyamakuru wenda kamputa urugero wowe ukabona wenda ari hejuru ya yanjye kandi wowe wenda nkurusha ni experience muri uwo mwuga ariko wenda uburyo wajemo uburyo wenda bakudiringiye uburyo kontra yawe ivuga bituma rero akenshi wa mugani haba kutumvikana ko abakozi cyane ko haba arimo n'ubusumbane wowe ibyo wita kategori professionnel ngo rwego utimo turavuga ugomba kuba urimo utuma njyewe na Latifa niba turi abanyamakuru wenda bahita nka wenda bita edita sinzi amaposta abantu mu binyamakuru ariko wenda hari ujya gutara amakuru kuri tere uru ni urwego rumwe hari uweditinga hari uyavuga hari uyobora ibiganiro nkawe hari ushinzwe abayobora ibiganiro mbese izo kategori zirimo bangahe abo barimo bahembwa bagomba kudupima bahembwa ni nko muri mine supervisor kandi kandi bugiye muri mine uko ariho tumenyereye site manager supervisor ushobora usanga bari mu rwego rumwe n'urugero chef wa sécurité na chef wa comptable na wenda na HR ushobora usanga bari mu rwego rumwe izi ngi bita inzego ari nabyo bizaza determine amafaranga ugomba kubona kuko base y'amafaranga mu ngoma kwa muyinganya okay ubibwirwa n'iki rero mu gihe kontra yawe nta yerebyemo na utarebye mu yanjye oya byanze bikunze yubuze ngo babyita icya gatandatu intera cyangwa urwego rw'umurimo okay iyo hari urwego rw'umurimo urabimenya kuko niba ndi mu rwego rwa A cyangwa B rw'aba manager cyangwa se sub managers abo bantu baba bafite urwego barimo gusarira ubu urayimenya so yoga amafaranga umuntu ahembwa hari bureted payroll wanyeyo aho umurimo uzakorerwa niba ari ukorerwa I Kigali niba umurimo uzakorerwa kuri site niba ukorerwa ahantu habiri hatandukanye niba ari kujya mu ntara byose bigomba kuba biriho ejo batakubwira ngo gihe utari uhamara iminsi ibiri kandi handitseho ko imirimo yawe ikorerwa muri Kigali yego ya igihe kigeragezwa kigomba kuba kirimo kijyana n'amategeko itegeko rivuga amezi atatu yarangiye twabwiye ubushize ko atatu yarangiye hagomba kuba hari isuzuma ryanditse rituma umukoresha yaravuga ati ndabona ko utakigukeneye ntabwo ufite kompetanse ntabwo ukora neza genda abantu benshi bakunze kubakangisha igerageza ariko bakari bakangisha kubera ko mu by'ukuri ntibazi ko abazi ko umukoresha ari uburenganzira bwe bwo gusezerera kandi nibyo niko byanditse nta n'ikintu aguha uretse umushahara warugejejeho ariko nanone hari indi ingingo ivuga ngo gusezerera ko agomba kuba yakoze evaluation yanditse afite ipapuro rwanditse yaguhereho amanota afite raporo yanditse mwumvikanaho ko ibyo mwumvikanye amezi atatu kugira ngo akugerageze utabigezeho afite n'uburenganzira ngo mu nyungu z'ikigo bwo kongera amezi atatu bikaba atandatu nta geragezwa rijya arenze amezi atandatu
byacamo saza bitacamo naga kabikora raporo yego apana kugira mu kazi umuntu akuyenza so aka agwendeka kwa kankaruswa yari yose yabi y'amafaranga cyangwa se igitsina uko badamu ugasanga umuntu bitacamo byomba akakuyenza agukangisha kuri mwigeragezwa yego amasaha y'akazi ni cyakenda kigomba kuba kirimo ubusanga bagomba kwandikamo ko amasaha y'akazi ntagomba kurenga 45 mu cyumweru ubushe twabonye mu iteka rya ministeri ya ndimo ndasobanura amasaha y'icyumweru uko abarwa hari abavuga ati amasaha y'akazi ni 45 mu cyumweru hari usanga bavuga bati 40 bitewe n'ubwoko bw'icyo kigo uko giteye kandi niba ari 40 akazajya hejuru ya 40 ayo ngayo azaba yitwa amasaha y'ikirenga nubwo yaba atarengeje 45 uko mu masezerano handitse gukora amasaha 40 ni ukuvuga ngo ayo masaha ukora warayapangiye uburyo ugomba no kuyaruhukamo rimwe n'imwe n'akazi gashobora kuba ari kenshi kanavunanye ugakora amasaha makeya aguma wari kubishyiramo ariko agomba kutarenza amasaha 45 kuko arengeje 45 ubwo bizajya bigenda bigana icyo bita amasaha y'ikirenga kandi nayo agomba kumwishyurira twayibonye ubushize tuzabigarukaho wenda uburyo bayabara tuyi twarabisobanuye ariko turacyahari ngo ngiye kubisobanura hanyuma rero ingingo ya 10 kigomba kugaragara mu muntu n'umushahara n'ibindi bigenerwa umukozi umushahara ugomba kuba uvugwa mu hano umushahara babita mbumbe ariko muri mbumbe wakayisobanura kuko bigeze muri kontabilite birikora kugira ngo ubone nete yego kuko nabwo bibara neza bikora cyangwa se akanabishyira mu byombi uwo mushahara mbumbe rero harabashyiramo ngo ni umushahara mbumbe n'uyu harimo n'amasaha y'ikirenga akabivanga ugasanga ni paragraph imwe ntabagukubitiye mugonera twero tubwira abakoresha tuti no twebwe ntabwo dushaka iki kintu kimeze gutya ngo urabona ngo ubundi ngo yakagombye guhembwa nk'ibihumbi 200 ariko nyine twavuze ko rero 25 kubera ko habamo n'amasaha y'ikirenga tuti no fata paragraph ivuga ngo umushahara w'uyu mukozi ni aya n'aya noneho wenda uvuga uti twumvikanye kandi ko amasaha y'ikirenga dukoze forfe nabyo bibaho forfe y'umuntu 50 ikabiri ukwayo kuko ubundi ubusanzwe afite ukuntu abarwa twarabisobanuye ubushize kugira ngo umukoresha atagira ate atakubindikiranye rero abakozi benshi bakunze kubisoma yaba ni umushahara gusa agahita asinya ariko ntarebe yuko afite kuzakora amasaha 12 ku munsi kubera bamaze kumwishyuramo amasaha y'ikirenga so rero umushahara n'ibindi bimugenerwa ibindi mu gihe uri kuvuga ngo turaguha amafaranga ya transport yego turaguha amafaranga ya communication itumanaho izo frais de mission tusa frais de mission ntabwo zishyira muri kontara zo zirigena kuko bitewe n'uburyo akazi kawe kaba kameze ariko ubu bintu bijyana n'ibintu bigenerwa communication na transport ukabishyiraho mwibuke ko cyagiye mu itegeko ry'umurimo umukozi resha ntashobora gushyira mu rwego rw'akazi igihe cyose kugabanyiriza umushahara bikagushyira no mu rwego ruri munsi ya rwa rundi ibyo bita izi nzego navugaga ashobora kugumishaho umushahara wawe akagushyira mu rwego rw'abapuranta ni urugero kandi iyo ndeba ari umwadi manager nka supervisor mu by'ukuri abaguteye ikibazo mu mutwe ushobora kubyanga iyo wanze gusesa amasezerano akaguha indishyi zivugwa mu ngingo ya 30 so ibyo rero bindi bikugenerwa ibyo bigenerwa umukozi n'umukoresha ibyo bimugenerwa nibyo ashyiramo kandi yaguhinduriye akazi bya bintu bigumishaho kuko uba warakemeye kuko uzi ko wemeye akazi karimo na telefone na communication y'amafaranga n'itumanaho na transport y'amafaranga n'igihe baguha inzu y'icumbi n'urugero bitewe n'ahandi urimo urakorera urakorera hanyuma icya 10 na rimwe ni ibikurwa ku mushahara w'umukozi ibintu bikurwaho ku mushahara w'umukozi ntabwo ari byinshi ntabyo uhimba biri mu itegeko ry'umurimo ni amafaranga y'ubwiteganyirize n'amafaranga yo kwishyura kuri Rwanda Revenue ibi tapeyi aya tapeyi yego nta yandi ayo biba yabara bate bigira karikire zabyo abakontabire baba babizi ni forumi ibisanzwe iriho kiri kugize ibyo ugasanga umukobwa ntabwo atazi kuyibara ubu ni ikindi kibazo ariko hari umuntu rero uri ku murongo wa telefone nawe aragira ngo atubwire uko bimeze alo BTN alo
Okay, nimero rero ni 07 786 5 06. Turi kurebera hamwe rero ibyandikwa mwite mu ibyingenzi bigaragara mu masezerano y'akazi yanditse. Rero hari abantu benshi bagira ibibazo bitandukanye, hari ndimo ndumva ibibazo afite muri ngendo ko nyine hafi ntabikubaza, ariko ngirango n'abadukurikiye nabo hari abadafite ayo ngayo yanditse, hari n'abafite yanditse mu buryo bw'akajagari. Iyi mbwa gapaje kamwe cyangwa tubiri nakusinyaho kinyuma kagatatu. Akabare mama bure tugomba gusangira ijambo, ratubaza wowe aho ngaho amasezerano afite aranditse, ese niba yanditse muri ubu buryo, niba Karatana dise jamara hari araza kuza kutubwira ko nabigenye. Yes. Ibikugwa ku mushahara w'umukozi. Ni bibiri byizwe. Andi mafaranga akatwa ku mushahara w'umukozi agomba kuba yatangiye uburenganzira n'umukozi. Atandukanye na NITPEL. NITPEL na RSSB. Ayonga yo notumatike. Icyane. Ayandi yo bagomba. Harimo na ayandi ariko na 0 n'ibice bingahe by'abadamu. 00 ibice bitatu. Ayo 00 na 10 yatwara ubuntu. Ariko ni mafaranga mu byo kuri abakozi bacibwa gukaza gomba kuba yanditse. Wabitangiye uburenganzira. Hello BTN. Hello. Oui. Niwe neza. Yego ikaze muri BTN. Urinde uherereye he? Yego igitekerezo cyawe? Itegeko rivuga ko amasezerano y'akazi agomba kuba yumvikanwa n'impande zombi. Icyo ni icya mbere. Niho nahereye. Niyo no muri ya ngingo ya 14 ivuga ubwoko bw'amasezerano y'akazi mu itegeko ry'umurimo. Ivuga ko amasezerano ari ubwumvikane bw'impande zombi. Icya mbere cyagomba kuba yagukayasoma. Ukamuhasaba n'umunsi wo kubyigaho. Uko yaguhaye uwo munsi guhita uyasinya. Oya ntago kumwe bahamagara abantu ngo mujye muri cyara mujye gusinyana. Yego ntago byemeye. Ni uburenganzira bwawe bwo kuvuga ngo rekamanze nsome mbyumve. Yewe ngire nicyo mpinduraho. Ariko abakozi benshi bagira ikibazo cy'uko bahita basinya amasezerano y'akazi. Apfa kuba yabonye ko harimo umushahara. Nta n'iki. Amazina ye n'umushahara na bose yasinyeho mu. Amazina ashobora kutayasoma. Wowe bayo umushahara gusa. Ariko nta makosa kuko ibikubiyemo ntabwo arimo kubisoma byose. Icya kabiri agomba kuba akoze mu rurimi impande zombi zumva. Hari ibigo byinshi bikora amasezerano bikayashyira mu Cyongereza kandi abakozi ari Abanyarwanda. Harimo n'abafrancophone. Harimo n'abafrancophone binabyumva. Abantu bagasinya. Icya gatatu cy'ingenzi. Kopi umukoresha afite y'amasezerano nawe ugomba kuba uyifite. Telke ni itegeko ntabwo ari ibyo bingenzi. Ubusabe si no kuvuga. Ubusabe ni uburenganzira bwawe bwo gufata amasezerano ukayaka. Yego. Abantu benshi bakunze gukanga abakozi. Bakabakanga abakozi ukajya gushaka akazi ugasanga icyo kigo kiri mu muco wo gukanga abantu. Ubu Minisiteri y'umurimo muri politiki ifite yihutirwa ni umuco w'icyo bita ibiganiro mu kazi. Niba mu masendika bakamenyana bakaganira abakoresha bakaganira n'abakozi. Ubu twebwe muri mine aho bigeze uyu munsi wa none tutaraza abakozi bose bagira ubwoba batinya abakoresha. Uyu munsi wa none kubera kubavugira no gushyiza mu muco w'ibiganiro abantu baraganira. Twagiye dusanga abantu bafite amasezerano utazaho abitse. Nakonje bakaziguha cyangwa bakayikwima kuko igipapuro wakiyeho konje ntabwo bagusinyiye ko bacyakiriye. Kandi itegeko ry'umurimo rivuga ko ibyo byose bimaze imyaka ibiri utarabikurikiranye. Hakaba ibigo usanga utwara ibarwa bagahita bayifata bakayica ngo twabyumvishije. Ibyo byose twarabihinduye mu bigo by'ubucukuzi byacu, tuvanamo ikintu bita ubwoba. Ikintu bita ubwoba mu kazi y'ikintu kibi cyane kikugeraho ingaruka iyo umukoresha yaguhagaritse akurenganyije, wajya gukurikirana ibyo ugasanga nta dokima n'imugira yerekana ko yakoraga aho ngaho. Ibyo rero biravunana, bivuna nk'uwa kugera mu nkiko. Nabwira uyu muvandimwe rero utubajije ni uburenganzira bwanjye, mubwire ko ari uburenganzira bwe busesuye bwo gutunga kopi y'amasezerano y'akazi.
Yego. Bagize ikibazo icya mbere kopi ntayo bafite, icya kabiri bavuye mu cyiciro kimwe bajya mu kindi. Bavuye muri kontra y'imyaka runaka bagwa mu mezi. Ubwo babashyize mu mezi. Nibyo byose. Nubwo ngo amasezerano ya mbere by'ukuri kontra ya mbere barayisheshe ntibanabaherekeza. Babaha imerekeza n'ibindi byana nazo. Kuko n'iya mbere batari bafite batari bazahane rero nta n'uruvugiro bari bafite. Ariko nanone abantu bari kugenda bamenya amategeko bagenda basobanukirwa. Allo BTN. Allo. Hello. Oui. Oui, diwe zamurijwe twumvikane. Oui, turakumva. Yego Claude, uherereye he? Yego. Murakoze cyane. Eh. Uti? Yego. Ariko mfite ikibazo muri kampani niko nabo. Yitwa ngo iki? Yitwa Okay, okay, na uraza kuyimbwira mu gikari. Ifite ikihe kibazo? Eh, ari kumbwira ikibazo cyayo twumve. Urakoze cyane, ndaza uze kumpamagara, ndaguha telefone uhamagare nyuma turangije menye iyo kampani. Ariko ubwo arimo kuvuga ati kamarade, iryo jambo yarikoresheje ubwo tuba twarahageze, kuko ibirombe ahantu henshi tuhafite komite tuba twanabasuye. Arakoze cyane rero Claude, na nimero ye nayibonye. Ubu rero muraza kuza kuvugana umenye. Ariko mbwira ati ibyo muri kuvuga byose bitubaho, ariko nta ruvugiro. Ikintu rero kibabaza Jean Marie ni ukuba umuntu umuvunika kimwe, haba hari n'igihe umurusha no kuba unavunika no kuri kw'Imana. Ayo masaha rwose akora wowe ukaba uyakubye kabiri, ariko uburyo yinjiye mu kazi imbaraga ziri inyuma ye, abamuhagarikiye dore kuhagarikiye ngo avuma, none ugasanga wowe birakubabaza, none ugasanga arabona favors nyinshi zitandukanye n'izo ubona, kandi ubizi yuko wowe ubyuka mbere y'ukanaryama nyuma ye. Ako kantu karababaza, iyo uvuga ngo ntabwo uzi umuntu wanzanye mu kazi, birababaza. Rero niyo mpamvu turanga kugira ngo byibuze n'umuntu anaguhuguza uzamenye ko yaguhuguje, kuko hari igihe umuntu aguhuguza ufitemo n'ubumenyi buke. Ariko nk'ubu ngubu umuntu ampinduriye amasezerano mu buryo bunyuranyije n'amategeko, okay, ushobora kutamurega kubera ko numva nta nyungu ndi buvanemo ako kanya, cyangwa se ntashaka wenda no gukurana ku buryo no kujya kurega umuntu nabyo n'iyindi kesi narabibonye. Twe turabaregera, twebwe turabishyurira, nanjye ngo ngize ikibazo naza nkavuga nti mwa muntu mumfashe, ariko hari igihe uvuga uti byagusaba kuri muri sendika yacu. Yabusaba kuri umucukuzi. Urumva ibyo rero akenshi bigira gute bikunda kugora abantu, ari nayo mpamvu baba bakeneye ababavugira. Twe rero natwe turi aha ngaha kugira ngo tubamenyeshe ayo mategeko. Allo BTN. Oui. Mwiriwe neza. Yego. Hi. Urakoze cyane. Urimo kutubwira. Oh la la, ugaruke mu kanya. Reka musubize wenda icyo yagiye gusubizaho, n'ubundi ni ibibazo abantu bose bibaza. Ati nkora ahantu nta masezerano ufite yanditse. Mujye mucyongeraho kuko yangiye ngo navugaga ya 14 y'umurimo ivuga ubwoko bw'amasezerano. Yego. Itegeko ry'u Rwanda ryemera ko habaho amasezerano yanditse n'amasezerano atanditse.
muri iyo ngingo basoza bavuga bati gihamya y'amasezerano yariyo yose atanditse iremewe nuko uvuga iki rubanga umukoresha yibwira ko yaguhimye yataguhaye amasezerano yanditse akayakwima nyamara gihamya yose iremewe gihamya ni iyi abakozi mu kazi bashobora kubisinyira ko bakoraga aho hantu cyane mu gitifu akagari cyangwa umukuru mudugudu wakubona gujya mu kazi yabivuga aho mwaryaga muri restaurant babivuga twebwe wandi wa mitu gihe duha mitu ubaha mitu yabivuga twebwe muri syndicat yacu none tubafite n'amakarita icyo gihe ni kimisi cyerekana ko bakoraga aho ngaho eh hanyuma rero iya kwambuye bigenda bite ahubwo abakoresha badafite amasezerano ariko bafite ibibazo bikomeye uti gute ngiye ushobora kunyambura kuko iyo utampaye amasezerano akenshi aguhemba no umuntu kimwibanga nta n'ikintu wandikwa ko kuhembwe ntaho ufite wandi biroshye ko nshobora kugenda nkabwira nti uyu muntu yamembaga 100,000 kandi wenda 50,000 yaguhembaga yego amaze amezi abiri atampemba umukoresha umubwira ati ngiye naramuhaga yose nicyerekana ko yampaye urumva ku buryo ugize ibyago ukagira umukozi uzi guhanika urubanza yakurega yanavuga amafaranga mutumvikanye niyo mpamvu tubwira abakoresha duti nibura minimum nimugira ikintu cyanditse cy'amasezerano turanaye abakorera twebwe twari yakoze ifite sample yacu mu bucukuzi dufite amasezerano ariho ibi byose ndimo nakubwira biri mu itegeko ku buryo umukoresha wagenda yuzamo gusa nta kindi ukabyiciranye kuko umugore rwo kwirinda kw'abakozi uko bagenda bamenya amategeko ni nako umunsi umwe bazaguhagama uri mu mukoresha bashobora kuzakugirukira rero na umuvandimwe nagiye mumbwire ko kuba atarafite amasezerano yanditse ntabwo bimukuraho uburenganzira bwe bwo kubona bwo kwishyuza amafaranga umukoresha murimo cyokora ntago namuweshya ngo uzagenda avuga atariyo azavuga yo bari baravuganye n'amezi hanyuma ariko afite na proof z'uko yakoze aho hantu ntayafite ibimenyetso umukoresha umukoresha nabihakana tuzamushakira ibimenyetso kuko mufatisha izindi mbaraga ku murongo wa telefone rero hari undi muntu dufite BTN alo mwiriwe neza Karame? Yego bikorima? Ngombaga n'undi muvuga ku rundi kandi ari bucukuzi kandi nakoreye mu wa mucukuzi. Akaba yarafite umukozi we n'ubundi amukoresha n'ubwo bagikorana. Mukuba butwaye umukozi kwa gatatu korona yatangira. Yego. Umuntu akazi karahagarara ahagaze siya spisha kandi abasisite bari. Ona kaza zora tu gira dite te ita nishi zanga nishi dita. Jukiyo ma tiri ye na. Yego. Tiri na nuwa dita tu gira te zaya wahan zaya wahan zaya wahan. Tau de kukuna kwa zaya kure. Okay. Ngira ngo rero yabyumvishe azabakurikiranira uranyura mu gikari akuraduhana nimero mukanya baza kuza kumuhamagara cyangwa mugamuhorezaho ubutumwa ubundi akabikurikirana biri mu nshingano zo kujya kubashakira amafaranga yanyu icyo namubwira niba ari umucukuzi rwose cyangwa yarakoze mu cyacyomutse n'ayo mafaranga tuzakwishyuriza tuzayakwishyuriza rwose pepepe uze kumbaza mu gikari nimero zanjye ndazitanga mukanya uraduha nimero tukabisoza kugira ngo babashe kuba wabafasha rero twadusigaje utunu tutatu twe dusigaye noneho hano ufite nanjye ubutumwa cyangwa reka nkurangize mu minota umwe mpita ndusoza nandimo ndasobanura ibintu by'ingenzi bikubiye mu masezerano yanditse y'umurimo ibikugwa ku mushahara nibyo ndarengezeho ibintu bagomba gukora ku mushahara ni bibiri bizwi andi mafaranga ukata ku mushahara w'umukozi mugomba kuba mwabimvikanyeho apana kuvuga ngo yamenye icyuma ngo uramukase apana kuvuga ngo hari umuntu wabyaye ngo nimukata amafaranga yo kujya guhemba ibyo ntabwo bibaho agomba kuba yabyanditse agatanga icyo bita procuration hanyuma icyaka 12 ni igihe cyo kwishyura umushahara n'aho bikorerwa umushahara bawishyura ryari harabumvikana igihe hanyuma ubundi ntikigomba kurenza niba igihe cy'ukwezi ntugomba kurenza itariki ya 7 y'ukwezi gukurikiyeho utarishyuza utarishyura umushahara ya burya kirenga ikikuba kabereka baka 14 ni ikosa rikomeye burya umukozi ashatse yakurega nuko hazamo imiyaga niko babyita naho bikorerwa ni kuri konte ushyira mu masezerano iri kuri banki niyi nta masezerano ajyamo ngo kuyishyira mu ntoki ntabwo bibaho wakoze amasezerano umukozi ugomba kuba afite nimero ya konti abo bakozi badafite nimero za konti urabizi ko harimo benshi baba batamenyereye ibyo by'iterambere mubafasha iki nabo murazi bashaka tubafasha gufunguza amakonti tugafata banki iri aho ngaho tuvuge ni nka I&M cyangwa se BK tukatwara umu agent wabo manager akabaganiriza bagafata amafoto
Yego. Bakajya kufunguza muri konti. Buri muntu akageramo konti. Eh muri konti aho ngaho. Okay. Ni inyungu za banki ariko natwe ni inyungu zacu. Eh banki ibyo gukeba ko namwe mu bawugiye kurengera babandi kandi ni inyungu zihoraho. Cyane. Hanyuma igihembo cy'amasaha y'ikirenga. Bimwe navugaga. Nabyo birimo. Amasaha y'ikirenga ahembwa ati. Hari ugushyiramo umubare fix. Forofiteri mwumvikanyeho. Ubutiko amasaha y'ikirenga bahano tuzongera twongera 50 cyangwa 100. Yego. Hari no kuvuga ngo amasaha y'ikirenga ahembwa hakurikijwe itegeko riteganya. Niko bakora idukuri itegeko ry'itatu. Amasaha akoze nanga amasaha akora mu kwezi nangahe ugabanyije ubwo ku isaha uhembwa ngahe bakokoza amasaha y'ikirenga no bakazamenya ya saha uzagenza uburyo bazaza nana basobanuriye ubushize mu iteka rya ministeri banziriza ryasohokanye nangaya uburyo babara amasaha y'ikirenga narabisobanuye ubwo niba nk'umutonye tubisubiremo ngiye tubisoma nabo benshi niba babizi noneho rero handiko mu n'icyo bita ngo uburyo umukozi ashobora kwimurirwa ahandi tuvuge ibaye nk'uko bakwimurira ahandi itegeko rivuga uko ugomba guhabwa amafaranga ya transport naza gutunga mu gihe kiniki mu gihe cy'ukwezi agomba rero kubishyiramo nawe ni kuvuga ngo mu gihe nari mfite gahunda yafite kontribution ko muri Kigali ndamutse ngiye mu ntara bakwimuriye mu ntara hari ibindi bintu byiyo bagomba kuguha akaba n'iminsi ibiri yo kwitegura n'amafaranga ntabwo ari bimwe ngo uzajya mu ntara ngo oya ntabwo ibo gusobanura nubu ufite abana sibwo nubu ufite ufite imiryango hari abafite ibindi bintu bakora bishobora kuba byakwangirika bajya kumva mu gitondo byose nka saa moya saa mbiri ugeze mu kazi atari ejo uzajya mu ntara kandi uzajyayo iminsi itanu umugabo ashobora kuvuga ati ariko madago ntumbeshya tugo nta kintu cyabaye n'umugabo ariko banamukeka nawe bamukeka atari kuyu mugabo yihuhuye urumva ngo muri kuguha igihe biri mu mategeko ukanabisobanura n'uwo muntu akanabyumva niba bari gusiga mu rwanda abantu bajya bahaye ibigo bibiri by'icyumweru ukagenda ukabisigoza saga byaraye kandi ugomba no gutwara aho duke kuyibona ugende bitekera kwa kono aya mafaranga naguha yo kujya ku isitari inzu ugomba kubamo byose nawe si umushahara wawe bigomba kuba birimo hariya muri ikintu ngo ibyo ugomba guhabwa uzi ko twarenganye jambo mwarashize cyangwa se abantu barabizi umuntu ahubwo ngo ugende nk'umukiye mujye gukora ahantu hagahita agenda kandi hano byanditsemo ngo uburyo umukozi ashobora kwimurirwa ahandi impamvu ukizamo kijyana n'ibiri mu itegeko ry'umurimo kwimurira umukozi ahandi hantu ugomba kumuha ibimutunga naho agomba kuba no kuhamugeza Eh transport ibintu byose azavana igitanda. Ndagiye tujya gufata ya Nyabugogo tukaza tugenda twihuta ntabwo birayo. Ukajya mu kazi ukajya ugakodesha wenda nka za Nyabihu akazu k'1500 cyangwa 1500 ukagura agatanda hafi aho mu mafaranga yawe. Ibyo ntabwo bibaho. Ibyo ntabwo bibaho abakozi bagomba kwimenya rwose ibyo byo kwimura umukozi. Hanyuma rero icya 15 ni uburyo bwo gukemura impaka. Impaka zose zikemurwa mu buryo bwumvikane mukabishyiraho. Byakwanga mukabikemurwa n'inkiko zifite ububasha zo mu Rwanda ukabishyiraho. Hari umuntu ukubwira ngo zo mu Bushinwa. Ugahita usinya wazayavuga zira kuri mu Bushinwa uko mubiri. Bitewe n'umukoresha wawe. Hari abashinwa babikora cyangwa bati ibibazo byose bizakemurirwa mu Bushinwa. Zakese z'abashinwa. Ariko usanga yashyizemo hanze ntiwabisomye. Akandikamo ngo bizakirwa n'uki we ngo rwancinca rwahana wowe kuko ukagira ngo ni ya company mukorana ni ya company mukorana kumbi ni kuri supreme mu bushinwa uburyo bwo gusesa amasezerano nabyo ugomba kuba burimo mukabushyira mu buryo amasezerano aseswa ashobora guseswa bitewe n'uko ntabwo bajya bagashyiramo icyo kero niho ushobora kuba ufite umuterankunga n'urugero company ifite umuterankunga wenda ari nka dede cyangwa se ari nka new european ahubwo uti amafaranga tuhebwe n'umuterankunga nashira mu gihe ataraduhandi tuzasize amasezerano ibyo mukaba mubizi mukabyandika amahanga ashyiramo icyo gihe ntabwo uzandega ngo nashyire amasezerano kuko inkunga we yavaga ariko niba utarabishyizemo nza gutangira akazi yego ko amafaranga udukoresha ari umuterankunga ukazabimbwa ntabyo nshobora kwisobanura ntabwo nari mbizi nk'ibyo usi desore nsezerera umutwange nyamara mbere wenda ari ugusezera nta kintu aguhaye hanyuma icya nyuma ni itariki y'amasezerano y'umurimo atangira gukurikizwa iki kintu rero abantu benshi ntibajya bajya umuntu ashobora gusinya amasezerano uyu munsi waratangiye umwaka ushize agashyiramo ari uyu munsi kandi byoroshye gushyiramo wa mwaka ushize nk'amezi nk'atanu noneho akaza guhera mu kwa mbere ugasanga yaratabaye nawe ugasinya ni ikibazo rero gikomeye so ngibyo mu by'ukuri ibintu by'ingenzi bikubiye mu masezerano y'akazi yanditse ngira ngo ubutaha uzaduha atanditse asa atanditse muzavana hehe ibiba birimo hamwe kuko ari ibintu bigenderwaho atanditse ntiyanditse ariko icy'ingenzi ni uko ni umukozi wakoraga ahangaha ubu rero turimo kubwira abantu turimo kubasansibiza no kubahugura ku kintu cyitwa amasezerano yanditse turanayafite
twari yakoranye na ministeri biteye amabuye mu mine mushingano zayo ubu ni twahuguye abakoresha bose bo muri mine mu Rwanda ba boss n'umukozi umwe muri buri kigo turi kumwe twazegutse intara umwaka ushize mu 2012 uyu munsi wa none ibigo byinshi byo gukora amasezerano y'akazi turacyakora uwo murimo kuko hari igihe umukoresha byumva abakozi ntibabyumve nk'ibyabwaga ngo ngo konte gufungura konte ati ngiye na data nayo yagiraga ibyo nabyo ibyo bazumva ariko twebwe umukoresha tuyo umukoresha ni inshingano zawe niwe uzanabihanirwa gukoresha umukozi udafite amasezerano yanditse so turimo turabafasha turimo gufasha abakoresha dufite na komite zimwe mu bigo zirimo kudufasha twereka ukuntu ikintu bita gushyira abakozi muri mu bwiteganyirize bw'abakozi n'amasezerano turimo kwishyiramo imbaraga cyane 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 ko ni politiki y'igihugu ni politiki ya leta kuko naje gusanga umukozi ufite amasezerano yanditse kandi akurikije ibyo by'igihugu tubwiye 15 biri mu nyungu ze 100% ni mu gihe na boss nawe ankoresha amasezerano yanjye arimo bino bintu nawe biri mu nyungu ze 100% niko ubundi iyo muri gukora ameze neza nta kibazo uri amasezerano tuyibuka iyo tugiye kugenda yahabayemo ikibazo yahabayemo igabanya habayemo igabanya ry'abakozi habayemo kuvuga ngo batifa ni wakoze neza igihe runaka niho hagenda habamo kuvuga ati harya ibyo birimo ni ibihe ugasanga uzabanana mu Bushinwa cyane n'uruza amafaranga uyu mbwa cyane akazi umusupervisor akaba ari ukwita bitwa chef wawe ugasanga no gutesha umutwe kandi chef ari kandi chef ari ugasanga ibyo bibaho ryahohotera ryatuma tugenda bamubumba muri company zitandukanye kugira rero ni ingenzi mu butumwa rero naki ati mwiriwe nitwa Jean Paul ati mwatuvuganiye ikibazo cya company ya CHET ya twambuye imishahara imperereza z'abakozi guhera mu kwezi kwa kane muri 2019 uwashize umwaka n'amezi angahe hafi atanu ati rero kugeza n'uba yashyizeho na nimero za bosi wabo bitwa Tereza ndaziguha mu kanya ati nitwa Shema Bosco nabazaga ku bijyanye n'abakozi bakorera ku masezerano buri mezi atatu yarangira bakaguha andi masezerano hagashira imyaka myinshi usinya buri mezi atatu ese itegeko rimurengera ni irihe ese iyo bagiye gusesa amasezerano bikorwa gute wango ari muri trimestre umwaka ugashira ubundi ukaza kandi atubwiye ko bitemewe ko barenze amezi atandatu bataraguha kontra yisumbuye kuri atatu reka wenda mbisobanure muri ubu buryo abakora bene iki kintu nta n'iki kintu babatinye ni iki umukoresha usinya gutyo abagira ngo naguhagarika nyuma y'amezi atatu ntazagira ikintu aguha ujye uhora uri muri ntacyo azaguha kuko arabizi ko nyuma y'atatu hari ibyo tugomba noneho rero agize atya twebwe itegeko ko riteye uyu munsi wa none rigarukira aho ngaho ariko ubundi uko tugiye interpreta uyu munsi wa none nuko umukozi wese umaze amezi arenze 12 mu kazi akora handitsemo ngo iyo ugiye gusezera abakozi kumwe ugenda ugabanya abakozi uretse ko ufite atatu umukoresha aremera akaba yatereka ndindire atatu azashire agende bibe birarangiye ariko arabavuga ati ubwo ugiye gusezera abakozi impereke nari kuzaguha iyo wakoze ahantu imyaka 12 amezi 12 akurikirana udahagarara mu kigo kimwe kugeza ku myaka 5 hari amafaranga uhabwa nyuma y'itanu ukongera ukundi kwezi kumva bari abiri atatu ubu icyo kintu uzamuha noneho iyo ugenda ukora muri ubwo buryo abenshi bibwira ko ubwo ari amasezerano yararangiye ubwo nta kintu nzaguha kuko amasezerano yaba ataragera ku mwaka kandi umaze imyaka itatu ukora muri ubwo buryo ubu rero turimo kubyinterepreta mu buryo dufata bene umuntu nk'umuntu wakoze ahantu mu kigo akarenza amezi 12 akurikirana donc nawe akagira uburenganzira nk'ubw'abandi ariko noneho tuvuge ko umukoresha avuze ati atatu arashize umusezere wigendere nta kintu ari buguye ubu abantu barimo gukora ubuvugizi turimo kubiganiraho n'abandi bahagarariye amasendika turimo gukora ubuvugizi yuko amasezerano atageze ku myaka ibiri rwose ndimwe atageze ku mwaka yagombye gucika mu bigo kuko ntushobora kumbwira ukuntu ukoze imyaka ibiri ukora amasezerano atatu biravuna cyane birababaza kandi nk'iyo tubiganira gutyo yumva hari umuntu ufite amasezerano ya indeterimine amaze umwaka umwe akora ngira ngo yumva nk'icyo kintu kimubabaje Tito rero yabashati se ayo ibi bintu muri budusobanura cyangwa se ibiri mu masezerano yanditse umuntu yabikora yashatse kubisoma
mbonye ndabifite hano ariko wajya no ku rubuga rwa mifotra cyangwa se rwa no mu igazeti ariko Tito nabikenera aze kumbwira mu gikari mbimuhe kuri WhatsApp ajye byisomera okay Tito rero n'undi wese wabikenera guko ntago tubize hano twabikura kandi turabikeneye oya ndabimuha byose ambwire mu amategeko yose itegeko ry'umurimo n'aya mateka nyina nasobanura yati mwiriwe cyo kiganiro cyatunyuza ko ngo sinuvu ikintu bakuzamura mu mwanya ugakomeza kuri wa mushahara wahembwagaho ati oya imbere wagombere ati sinzi icyo umuntu yakora mutubwire inzira yacamo yewe nari ndi ku mwanya runaka mfite umushahara wa 250 ndazamutse mu ntera umushahara umwe wa wundi bigenda bite ubwo tu ni hahandi turaje kuri cya kintu cya gatandatu twavugaga kigomba kugaragara mu masezerano igihe bita kategori urwego rw'akazi urimo niba ari hasi mu bantu bahembwa 300 bakuzamuye mu bantu bahembwa 400 bigomba kuba automatique no kuzamura umushahara yego ariko iyo mu kigo bitarimo iyo politique itarimo y'ibyo bita intera zo mu kazi ibyo bita inzego z'imirimo mu kazi ibi kibazo cyane kugira ngo uzane negosiye icyo gihe bisaba ko intumwa z'abakozi cyangwa sendika yanyu mu kigo inegosiye imishahara y'abantu bagiye bazamura okay atari ibyo ngibyo bakiri guhohoterwa kuko biragoye kugira ngo ubonete kwita ivuga kugomba guhita bongezwa niba mudafite inzego z'akazi mu kazi mwashyizemo okay uyati byakabaye byiza ko amasezerano aba mu ndimi abakozi barimo bumva kabisa cyane nakivuze ni James ati asti hari abarimu ese abarimu ko basa nkaho bamaze umwaka mu rugo bazasinya amasezerano bundi bushya abari mu rugo gije ntabwo bamaze umwaka amashuri yahagaze mu kwa gatatu nimba nibeshye turi mu kwa cyenda hari n'amezi atandatu ubundi gihe cyo ikigenwa n'amategeko cyararenze n'amezi atatu umukozi umushyize muri suspension n'amezi atatu ariko nyakuba minisita w'umurimo muri politique iyi muri ministeri y'umunsi wa none harimo gushyirwa imbere ibiganiro cyane kurusha ikibazo cy'amategeko kuko amategeko ntabwo yakozweho haje covid niyo yabaye itegeko rigumaho covid kandi ijya muri kategori y'ingingo ya 18 y'itegeko ry'umurimo impamvu zishobora gutuma amasezerano asubikwa ariko nanone mu ngingo ya 20 nimwe iryo tegeko bavuga igihe ntarengwa cyo gusubika amasezerano y'akazi nyuma bakagufata nk'aho kahagaze ubu ni ikibazo gikomeye cyane ariko kirimo guca mu nzira z'ibiganiro ngo abantu bari ukuntu bazahuza umukozi n'umukoresha okay uyu rero ati hello ndikurikira ikiganiro cyanyu rwose ni cyiza ariko sinza abakozi bakora muri mine ya Nemba mu karere ka Bugesera hacukuzwa na company ya Fair Construction mazi abakozi benshi badafite amasezerano yemwe nta nubwo bishyurwa ubwishingizi muri RSSB bahembwa mu ntoki mwabafasha kuko birababaje kandi ari company ikomeye uwo muntu aze guca mu gikari twumva hariyo twasuye nuje ko ariyo ngiyo ibitabiyo abakozi tugomba kubafasha hakiri kare. Nguhaye amakuru. Ariko nibyo byiza. Umunaze kumugisha kabisa. Ni byiza rwose. Exactly, amasa ntiyadufashe. Valence ndabakunda cyane abo bayobozi. Iyi ni ya papi. Ati mukomere mutubarize ikibazo kiri mu kigo bita CRB kuko banki ntizitanga inguzanyo kuko kimaze ibyumweru bibiri kidakora. Okay. Umva rero nibyo ndeje ama banka na CRB nibyo yakomenye nibwo ufite amasezerano yati ati ese umuntu utaba mu bucukuzi bw'amabuye ariko akorera ikindi kigo mbese abagaranye mwamufasha kuba muri sendika yanyu bisaba iki sinavuze ko nshaka kubafasha na twamufasha ariko aje twamufasha arubye twamufasha wana nka Jean Marie Mukanya araduha nimero ye ashaka kutagushyira nk'uko utagufasha nk'umuryango wa sendika rero nanamuhoza kumufasha ari umuntu ubushinzwe ibyo bintu akoramo wundi nawe ni fasha umuntu ubu hari buri kampani igiye ifite buri rwego rw'akazi umujamari wabo muri gice cy'akazi kigira buri sendika yabo namufasha rero kandi nyambikora yunguye ati nenoke nanjye ndashaka rero burya waje abantu bamaze gutsindira telefone none uyati mwiriwe ndazo bakurikiye ati icyo kiganiro ni cyiza turagikunda cyane dusigaje iminota mikeya cyane kugira ngo dusoze nimero ni 0786685063 twaganiraga ku bintu bigera ku 15 17 bigomba kugaragara mu masezerano y'akazi yanditse Jamari yanditse ibintu byo kuduha amasezerano atanditse ntabwo bigize gute itegeko ariko
bugere uvuga ko atagomba kurenza amezi atatu. Atanditse. Ntusho kirazira gukoresha abakozi. Atatatu yanditse. Hari undi maze imyaka 2 nge hari nigeze gukora. Makora amezi 12. Noneho nkabwira umukoresha nti ese waduhaye kontra. Aravuga ati kontra ya mbere ni ku mutima. Yarambaje singuhemba urampemba eh uhemba nabe se oya mpembera kugira none ngwe kontra singuhembe niko njye ako urumva ni umuco mubi wo kwitwara nkaho ufite amafaranga wagira ngo umuntu agwa twaje kusanga abadatanga kontra ntibanahembera kuri banki kuba batanahembera kuri banki nuko agukwepa ya mafaranga n'ubundi baba bagomba gutanga bacishije muri banki eh ayo rero iyo yafite abakozi nka 25 bose akabaha mu nzu usanga agira gute usanga yungutse ati mwiriwe ngendi muri kampani Virunga ati baransezerere nta merekeza n'umushahara bakawukata uko biboneye ubumaze umwaka n'igice nicaye mwafashe iki murakoze uwo nguwo mu bimwe bya bindi twababwiraga hari icyo nabwiye mu bigomba kugaragara harimo n'ingingo ivuga ngo iby'ingenzi bigomba gukatwa ku mushahara yego ntabwo umuntu akata umushahara uko yishakiye hari ibintu by'ingenzi ni bibiri ni amafaranga yo kwishyura muri Rwanda Revenue nayo muri RSSB noneho ibindi byose ukatwa uwabitangiye procuration buri umukozi wagiye akatwa amafaranga twe tujya tubabona tukandikira umukoresha tumusaba gusubiza amafaranga yakase umukozi yanaye kuko ntago yari afite kuko ntiyari afite icyo ashingira akata umukozi amafaranga ye noneho birangiye bakavuga bati nuko twari dufite yagiye gukora amakosa yanaya tuti ntaho byanditse kuko either bigomba kuba byanditse ahantu quelque part nubwo ngo biri mu buryo n'umukozi wo mu rugo bitemewe kumukata ngo nuko yamenye isaha ntago bibaho afite nta umushahara w'umuntu ntintayegayezwa iyo mutumvikanye ngo n'umumenye ikintu iki n'iki uzakishyura mu buryo ubu n'ubu yabyanditse mu ngingo y'ijana na rimwe y'itegeko ry'umurimo ibyo bita amategeko yihariye y'ikigo amategeko yihariye y'ikigo yari iyo utashyize icyo kintu ngo mucyumvikaneho n'abakozi banasinye inama ya mbere wowe basobanuriye kirazira gukata amafaranga ku mukozi kandi anabikwandikira kuko aba yarabyemeye mu mategeko mugendera dusoza rero twibutse rewu bakorera hehe ndetse uduhe na nimero zawe kugira ngo aba bose baze kuza kuba bavugana nawe mu gikari ya twebwe iyi sendika haranira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine mu Rwanda yitwa rewu dukorera Kimironko naho uzari banki ya BK yego nimero zanjye ni 0788 0843 Uti ni kangahe? Ndasubiramo 0788 0843 Izo ni nimero zanjye hari n'umugenzi wanjye dukorana nawe ashobora kumbura bakamuhamagara ni 0788 0853 Ndasubiramo 0788 0853 ikibazo cyose wagira ukora mu bucukuzi bwo muri mine muri kariyeri mu micanga mu mabumba ibintu byose biva mu butaka nitwe dushinzwe kurengera aba bakozi tukabafasha mu iterambere ryabo no kubahuza n'itegeko ry'umurimo no gufasha abakoresha kugira ngo batagome imitego y'amakosa n'ibyaha by'amakosa akorerwa abakozi kandi kugira ngo twirinde ibintu by'inkiko za hato na hato tuzane umuco w'icyo bita ibiganiro byita social dialogue aho kugira ngo barite bashorana mu aho kugira ngo tujye mu nkiko reka rero ngushimire cyane Jean Marie wakoze cyane cyane nanjye nasobanukiwe kandi nanyuzwe ndakeka n'abadukurikiye yuko iki kiganiro cyabanyuze ngira ngo rero iki kiganiro umunsi w'ejo tuzashyira kuri YouTube channel yacu ya BTN TV aho bazabasha gukurikira bitonze ndetse baratekanye bakamenya byinshi bigiye bitandukanye Tito we yavuze ati bava na hehe ibi bintu 16 2017 arashobora kuza kukwandikira cyangwa se akaba yaguhamagara ukamurangira Jean Claude ufite ikibazo nanone wambuwe amafaranga na sendika nanone yakoreraga atatubwiye umutekano we kampani nawe rero araza kuza kutubwira reka rero nshimire mwebwe twabanye kuva ikiganiro gitangira mpaka tukijije ku musozo na Latifa Banege ndetse ndi kumwe na Jean Marie Vianney tuzongera duhurira ahangaha ku cyumweru iwacu mu bucukuzi na sendika rewu mugire ibihe byiza ibiganiro bya BTN TV byo birakomeza.